byoroshye amarya yo gutangira kipe zose za zifite intego yo gutwara igikombe ariko mu mupira w'amaguru habamo faze eshatu habamo gutsinda ku mwanya no gutsinda so ibyo byose mu mupira w'amaguru ugomba kubyakigaje kandi ndibaza nta muntu uza mu rushanwa ashaka kuba uwa kabiri cyangwa uwa gatatu uwo ari we wese aba yifuza kuba uwa mbere ariko bitagenze neza ugerageza ibishoboka byose kugira performance yawe nayo ibe nziza kuba dutwaye umwanya wa gatatu rero nibyo ni by'agaciro ke twaratsinzwe demi-final ariko ntabwo twari gutsindwa tena kuko defaite zikurikiranye ntabwo bavuga ko zaba ari nziza cyane shampiyona irenda kugaruka muri uku kwezi turimo ndakurikiza amakirebe yose hafi ya yose araza gutangira imyitozo ni Blaise witeguye gutangirana ino shampiyona ni Blaise utangiye kwitegura gute kwitegura birahari nk'uko mubibona iposizoni yaradufashije cyane abakinnyi agiye bazamura urwego icyizere ndibaza ko ubwo shampiyona izaba itangiye hari urundi rwego muzabona ku bakinnyi batandukanye kuko nta desordre bigeze bajyamo nyinshi kuko umwanya munini babaga bari mu kibuga bakora mbese ibyo bakunda so shampiyona rero izaba ari nziza cyane kuko amakipe afite abakinnyi baba bikeneye n'utuntu bazaba biteguye bameze neza ni Blaise twabonye mu ikipe ya APR udahabwa umwanya wo gukina ubu ngubu noneho tukaba dukora muri rino rushanwa ni Blaise uri ku rundi rwego rwose twitege Blaise muri rino shampiyona igiye kuza cyane ndetse n'umwaka utaha kunyitega buriya umukinnyi uwo ari we wese yahawe umwanya bagomba kuwukoresha ndibaza ko yuko umutoza akora amahitamo ye iyo aguhisemo ndibaza ko yuko utanga ibikwiye byo gufasha ikipe yawe so ndibaza ko yuko igihe ikipe yamaye icyo cyizere nkakora ndibaza ko yuko ngomba gutanga ibyanjye byose gufasha ikipe kugira ngo performance nziza Blaise ni ikipe ya APR Football Club nyuma y'imyaka 12 yongeye kugarura abanyamahanga ni ubona ni iki bizafasha abana b'abanyarwanda bazakina na bari abakinnyi b'abanyamahanga ntabwo ibyo nabivugaho byinshi cyane kuko nabyo ni byiza kuko iyo kompetisiyo irakenewe ishobora gufasha abakinnyi b'abanyarwanda b'amantalite n'ibitekerezo kubafasha kubigisha kuko buriya mukina muri urungano rumwe hari ukuntu hatabamo kubana ariko iyo hajemo abantu bakuru hari ukuntu hazamo kubahana n'icyo bakubwiye kumva ko wagikora so nibaza ko yuko abakinnyi b'abanyarwanda nibafunguka mu mutwe ari byo bazabigiraho kandi bikabafasha Blaise dusubiye inyuma gatoya kuri rino rushanwa mwari muri gukina irushanwa ritangira twa turi tuzi ba Haruna ba Muhajiri ba Jihadi uyu munsi muri iri rushanwa ku mwanya wa gatatu ntabwo twize tubabona dore ko rero Haruna ariwe hari kapiteni niwe wahise wambara brassari byagenze bite ni ukunegrija umwanya wa gatatu dore ko mwatsinzwe na Anta mubona yuko bidakwiye ni ukubera iki ari ukunegurije kuko ndibaza umwanya wa gatatu mu bantu badutera imbaraga zo kuba twawukina kapiteni nawe arimo kuko yatubwiye ko tugomba kuwukina kandi tugashobora kuwutwara ariko yagize ibibazo byatumye ataboneka we n'umuvandimwe we niyo mpamvu wabonye ko yuko nabo twahaye uwo mwanya wo kugira bigaragaze nabo ari cyo berekanye kandi ubonye ko yuko hari impano bafite uwabitabaza bose bashobora kumufasha uravuga iki kuri uriya munyezama wanyu ko twabonye uri kuri no munyezamu waba mwakinnye ko twabonye wa Kicukiro ko twabonye buri shoti yose muteye rijya mu izamu mwari mu muzi ni icyuho mwari mwabonye cyangwa mwabonye ni indwara mwabonye yari afite we kuri aruhande kandi mwateraga uruhande rumwe ntabwo bavuga ko ari indwara kuko ndibaza ko ikipe yose igerageza gushota mu izamu ntabwo ushobora gushota amashoti icumi ngo uremo umwe atatajya mu ntabwo ibyo bishoboka so ndibaza ko atari indwara umuzamu mwiza ariko n'umupira w'amaguru ushobora kubyukageza umunsi ejo gutanga ntabwo bivuze ko yuko ari umuswa cyangwa iki ntabwo ari umunsi we nk'uko wabonye abakinnye n'abakinnyi ba Kicukiro ukompaye ushize ku munzani ushobora kuvuga ko Kicukiro ifite amahirwe ariko umupira w'amaguru nk'uko nabikubwira faze eshatu umwanya gutsindwa no gutsinda so iyo utaramutse ari umunsi wawe uratakaza Blaise tugana ku musozo reka dusubire inyuma mbere y'uko mukena iri rushanwa mwari mufite iyihe ntego ese ritandukane he n'iry'umwaka ushize nayo intego yari ihari kuko ndibaza umwaka ushize ntabwo narikinyeho ariko ndibaza baragarukiye muri kimwe cya kane ubu ngubu twari dufite intego yo kugitwara ngo ntabwo byadukundye tugarukira kuri demi-finali ndibaza ko yuko wenda umwaka utaha hazaba izindi ntego kuko ugenda utekereza ahantu wakoze ikosa ntabwo ushobora kongera kurisubirana ibaza ko yuko amakosa twakoze tugatuzemo ntabwo tuzongera uzagumya nka Brezil mugumye ari muri Brezil buri rino rushanwa ko rizagereza ni famiye buriya nayo ni famiye kuko kujya mu Brezil nawe ari famiye ntabwo dushobora kuvuga ngo famiye iratandukanye indi kipe ikurokoriza nka Anta igumye gutya ikakurokorita ntabwo wayizamo
Yakiye iki cyo gihe umuryango wa Brazil udahari nshaka kuyizamo ariko umuryango uraba ari umuryango. Urakoze cyane. Let's go.